nagira ngo mbashimire kuba muduhaye umwanya ngo tuganire kuri iki gikorwa tuvuyemo aho u Rwanda rwahawe umwanya wa place Ndaramira Dam aho ibuka France na n'ubuyobozi bw'umujyi wa Paris batumurikiye ku mugaragaro namwe mwarimu harimo uhagarariye u Rwanda muri make mwabonye gute iki gikorwa uyu munsi numwe mutubwiye no mu ijambo mwavuze muri make umunyarwanda utari hano abyumve umwanya n'uwanyu kazi rakoze uyu munsi wari umunsi w'amateka umunsi wo gutaha umwanya witiriwe Aminadabu Birara ni ikimenyetso gikomeye cyane cy'agaciro umujyi wa Paris na Leta y'u Bufaransa bigenera igikorwa cyo kwibuka gukomeza gusigasira la mémoire kwibuka no guharanira ko amateka adasibangana tukaba twashimiye Leta y'u Bufaransa cyane ku bw'iki gikorwa cyagizwemo uruhare n'umujyi wa Paris na Ibuka France ni site ya 11 ya 11 itashwe hari n'izindi nyinshi turanifuza ko n'indi mihanda n'izindi site zo kwibuka zizagenda zishyirwaho kuko ni ibintu bifasha gusigasira amateka no guharanira ko abakiri bato bayiga bakayamenya no guharanira ko bitazasibangana kuva uko ibihe biha ibindi hakabaho ibimenyetso bigaragaza amateka yacu amateka ya Jenoside yakorewe Abatutsi ni umunsi rero witabiriwe cyane n'abanyarwanda ba mu Faransa inshuti z'u Rwanda abayobozi b'umujyi wa Paris bari bahari n'abayobozi bo muri 18e arrondissement aho uyu mwanya witiriwe Aminadabu Birara uherereye byari ibihe bikomeye cyane bivanzemo kurata ubutwari bwa Aminadabu Birara bw'abasesero bagaragaje ubwo birwanagaho mu gihe kirekire cyane nubwo uyu munsi nanone uhura n'itariki ya 13 ari wo munsi mu mateka y'abisesero wari umunsi ukomeye umunsi wa yari journée apocalyptique aho hagabwe ibitero bigahitana abantu ibihumbi byinshi bisaga 40 so kuba rero iyi tariki umujyi wa Paris warayihisemo n'agaciro gakomeye byari uruhurirane rwo kwibuka ariko no gusingiza no kurata ubutwari bw'abasesero ubutwari bwa Aminadabu Birara ishyirwaho rero ry'iki kimenyetso kuri iyi place ni ibintu byiza kuko iyo abantu bahanyura nk'uko mwabibonye muri seremoni abantu batambukaga bakareba icyabaye bakareba amateka ni ibintu bitera amatsiko umuntu ubibonye iyo abonye handitseho amazina yibaza icyabaye nk'uko mubizi imihanda yose igiye yitirirwa abantu kumva ko hari umuhanda witirirwa umunyarwanda witirirwa umuntu wa umuvictime wa genocide umuntu wazize genocide ni ikimenyetso gikomeye cyane kiri symbolique ku mateka yacu nk'abanyarwanda.